C'est pas possible. Take it back, Buya kukisha no urida kuira. Umwana naje shaka kumvitisha. Kwari kigara kanyi bagirwa. Noneho na mukira abonye visa. Kujuri baramwirukanaga. Nkemera nkaguza no mu kibina. Kugira ngo afatishe mu murwa. Nagurishije amatungo butitsa. Ubu koko ni burimo kumurimi. Nazi ko nyina yaheze mu buriri. Utwo nsaruye mpimira hakumaki. Bamwe nago umusore wanyafashe. Yeah. Muzehe wongeye mu gacyara ramamagara nkagira mfite impyiko ze. Aranesha ibyano umusaza no kwinywera inzoga zanjye n'abaporose. Aranura utubazo twinshi anerimubazi ku bunyiri umurokore. Anura shida nkata ubwenge nakwibuka ko nanjye nabuze poroje. Anyibutsa ukuntu yamese. Usangire ubusa ku mbehe. Njye gufata ibishyimbo mu byeze. Ijya bimbwiye mfata agafere. Nahereye mu museso muhamagara none ndorera ubungubu burije. Naza agahinda mfite n'amadeni nagiye mfata hano kuri botike. Umwaka wose nabona na pipe akigatarigeza mbura na bike. Ubaza mvugisha beshyera covid ko ariyo yatumye atazakomine. Wabona bari mu mayoga n'itabi ninjimbari mu mafuti n'abari nasindu barazanya ku munani kamurekeje kwa iriri nguga. Nafate fone numva ibyo avuga atajya muri bene waca neza urubwa. Abasaza subazi n'umunwa kiraturamye n'abakobwa mu murwa ngo yishyuye ishuri ndasoza hari barubwa namwohereje mbyare ko nagiye ko nzakora ubundi hari sambo musabye cyangwa umutahe ko yeze ibirayi ibishyimbo yamvanye ho stress akarya ko kavanje. Nasibye imisoro y'Ikigali n'ubuzima bwo kwishyura ipatanti. Aro namahoro kutanyitabaga bimeze bite iyo ngiyo mu murwa. Twe tumaze igihe nakavura reka ntitugihunika mu mutiba. Ndakumva viye izuba ryatumye nambara fime. Kigali ni danje nzazanye yide. Aho mu gacyaro bimeze gute ko hundi faranga gasokora iyo niba guhemba. Gira udusura inzira zikigendwa ume n'udufaranga nishyura umwenda dore aho njya n'uvana byanze no kwera. Ngaho ndarwana randirota ntohura bibishingwe n'umutekano bomeka. Mu byara bacu nababaye mu gitondo cyose nijora rimwe gore. Nijya soma gatobe agataba agatama n'abagore. Ese muzigarukiye mu cyaro ko numva mwagiye gusebya umuryango. Tuzi ko mwagiye gushaka amahaho mushaka ko nzaza gufata imirambo. Ino ni danje nabaye sitagi hobi nako tijya panke na karuvate na gakwafe na kinene ko njye nemeza amapanke. Iyo uri muraganya biramba bazambwirwa na rumba ndakufite ifaranga. Mwana wanjye dore nkubu yakaboga na peteroli yashize mu itadowa. Niwumvishije inama umwami Jay Polly basi nawe yasize avuze. Uzirinda abayombyi nivuze ivuze mbona aha hanze. Ikigali si ikigoma nanjye nabonye makera. Reka nze nyaguhe basi nsigaranya yatape ndingo ya basi. We'll be right back.